yacu, ikipe y'Abanyarwanda. Reka tugere mu Nzove, twagiye muri Rayon Sport. Mu Nzove. Bimeze bite? Bita agatoki ku kandi gutyo, kera tukimanuka tumanuka barakubita agatoki ku kandi bati: "Twakennye burya, ariko umwaka utaha turaza turimbura isi, amabuye n'ibishyitsi byose turaza tuvana mu nzira." Ni byiza gusa. Ya nka yanjye. Ni byiza gusa. Muri Rayon Sport rero bimeze bite rero nida? Sinjya nkunda gukabya, ariko Rayon Sport, icya mbere ruriya ruganda ruyikabukira iby'amafaranga ngo rwongeyeho muri za gahunda bafitanye muri recrutement. Ubundi ngo babakabukiraga 60, ariko ni 60 zitarimo zitandukanye ibindi. Ya budget yindi bafite ni izo kurecruita zitagaruka. Ubu rero ngo bashyizeho izindi 50. Leta ziba 110. 110. Ubwo Ayo. hiyongeyemo nk'undi mwataka. Igitonyanga se. Hiyongeyemo nk'umwataka. Nayo aracyari make. Oya, none se kuki ushaka ko uruganda rwisimamira ibyo kurecruita? Nk'ubu ahandi Rayon Sport yayakura ni he? Umva ukuntu biteye. Icya mbere, Rayon Sport irasa n'iza nako urwo ruganda rusa n'uzakacoveringa imishahara miliyoni 20 za buri kwezi. Imishahara wayibonye, kuki abantu bo batakwishakamo recrutement? Erega iki nacyo ni ikintu gikomeye, Faustin. Umupira wacu nibyo twigeze gusesengura tuvuga tuti bari kuwica. Nibuze ikipe yabonye imishahara yabaye covered, kuki batakwishakamo recrutement? Ariko si ubwo kuki rutabikora byose? Ikipe none se Iyi ki uruganda, reka nkubwire, uruganda rushima Rayon Sport uko ikubacururiza, barinjiza. Oya, reka icyo kintu tukemera. Noneho niba mushaka ko uru ruganda ruyifata byose, ni munayihe yose rero. Yose gute? Nayo ruyigire nyine, na administration ijye mu ntoki zabo. Bagashyizemo umuntu, ntacyo bitwaye. Babashyirezemo. Kandi mpamya ko na Jean Fidele atabyanga. Ariko bakavuga bati: "Mushyiremo umuntu wanyu uzajya ukurikira uko aya mafaranga ariko se, akoreshwa." Naba ngutunze muri byose. Ariko abayobozi ntibabure. Ndakubaza, naba ngutunze muri byose, simbe ari njyewe ugomba kukuyobora 100%? None se ufashe umuntu si we umufite mu biganza? Ni ukuvuga Ni ngo obvious. Perezida wa Skol rero aba ari nawe uyobora Rayon. Oya. Keretse none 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 Oya, ubufatanye n'ibintu bisanzwe. Aho rero Ubufatanye n'ibintu bisanzwe. Uzi icyaba rero nida, uzi icyaba keretse Skol iguze Rayon Sport. Ikaba ari iya None Rayon. se kuki muyishaka ko icoveringa imishahara, igacoveringa recrutement, igacoveringa ibiki byose, ntimushake ko Reka rero nida, ibyo ngibyo nibyo umukuru w'igihugu yavuze mu myaka kera, ari umuntu uguha ahubwo iguteza ibibazo, inkunga iciriritse ituma. None se Leonida, aho isi y'umupira None igeze, se ruriya ruganda aho isi y'umupira igeze, 100 000 000 ushaka gusohoka, izo miliyoni wazubakamo iki? Izo ni izo Wapi? kurecruita. Zirimo bangahe se? Wapi, wapi, wapi. Ahubwo se Nabo ni Eretse imbaraga. harimo abataka bangahe? Byibuze Harimo abataka beza babiri baringaniye. Babiri baringaniye. 50-50. Ni abaringaniye, byarakomeye. None se wagira ngo none se si zo za Simba twavugaga? Ahubwo kwa Simba ni umuntu umwe nawe utuzuye. Ntabwo arimo. Kwa Simba ni umwataka umwe utuzuye. Arimo se? None se niba aba wa mugane, niba Onana usanzwe bashobora kumugura 80,000, ubwo urambwira ngo ukeneye umwataka wo ku rwego rwo hejuru, uramugura ngahe? Nta kibazo, reka tuvuge kuri Rayon Sport, abo bakinnyi babiri. Leonida, icyo kintu ni uko udashaka kucyumva. Njye ni kucyumva. Byibuza Skol ivuga iti: "Ku kigero cya 80% turacoveringa ibintu bya Rayon Sport." Ubwo Skol rero Ahubwo burya Rayon wayibwira uti: "Aha reka tuvuge, shyira imbaraga muri recrutement," uvuga uti: "Ku mishahara nzatanga 100, nzatanga 10," na Rayon Sport ushaka 10 kuri izo miliyoni Bagabane. 20. Bagabane. Kuki se Rayon Sport Ariko ikintu cya mbere Leonidas, gikomeye. yifashisha imiryango, yifashisha amafan club, nayo yishakemo Reka ubushobozi. turebe mu kubaka ikipe, ubundi igikomeye kuruta ikindi ni ikihe? Ni ukugura Recrutement abakinnyi. cyangwa ni uguhemba? Kugura abakinnyi. Reka duhere aho ngaho. Igikomeye ku ikipe ni uguhemba. Igikomeye ni Kuko uguhemba. ushobora kumanika agati Ushobora biriya bya kwiyandayanda. Juvenali, ukagura ibikinnyi ukabishyira ku mishahara y'ibihumbi 300, 5, kuko n'ubundi wa mukinnyi ugura 60. Z'imishahara za buri Reka nkwereke uburyo Iyihe? ekipe Rayon Sport Eh, yari igeze ku gaciro ka miliyoni 40 z'imishahara. ya buri kwezi, nuko bagiye baba Leonida, ngiye kukubarira. Skol igize gutya ikavuga iti: "Dushyizemo miliyoni 500 zo kubaka iteam muri recrutement," 500. Yafite se? Irayafite, itayafite. Yafite se yo gutera inyuma? Ese Rayon buri gihe iyo umwaka urangiye ko Skol yerekana uburyo Rayon yayifashije Ese ku ndakubaza Eritiye, amafaranga yose ikigo cyungutse niko kiyaguha? Oya, none gukomera kwa Rayon. Ubisibo niyunguka amafaranga yose bazayakuba. Ibyo ntabwo bishoboka. Isibo. Ibyo ntabwo bishoboka. Uretse gato, Leonida, Isibo. Amafaranga yose ngo yakagombye Isibo. Oya, ntabwo ari yose, ntabwo ari yose. Leonida, umva icyo nkubwira. Ubaka ikipe ikomeye, n'iyo Skol ubwayo izacururizaho. Cyane. Nayo ya mafaranga in return izayagaruza. Reka, icyo mukunda. Nakubwiye izo za Rayon Day, nakubwiye match, abafana bazitabira match kuko ikipe ikomeye. Naho nuhugira ngo Ariko ubone imishahara. reba umureyo ujyana na ekipe akayerekeza Yewe, icyo itarimo iratsinda n'igikombe bidashoboka. Icyo muvuga, nemera ko Rayon Sport ifasha urwo ruganda rwa Skol gucuruza, Cyane. ariko hashobora kuba hari ikigero muri kubishyiraho kitari nko Leonida, muri ayo masezerano Dushaka Rayon muri- Uretse gato, muri ayo masezerano hari umugogoro Rayon Sport yakuriyeho Skol, ari wo w'imyambaro. Hari amafaranga wasangaga yagiye ngo Skol ngo yashyize menshi ngo mu kugura jezi n'ibikoresho Rayon Rimwe na Sport. rimwe Ibyo bikanatsinda. ngibyo Rayon Sport yabikemura, ishaka undi muterankunga w'imyenda ubafasha ku kigero rwose cy'100%, iranasaguka. Ubu buri mukinnyi aba afite imyenda magana angahe muri Rayon Sport. Wenda hashobora kuba hariyongereyemo ikipe y'abagore, nayo ishobora kujyaho amafaranga y'urwo ruganda. Konsoma nyine. Ariko umbwira uti mu myaka yose Skol ibayeho, igihe Skol yacuruje iri kumwe na Rayon Sport, si igihe iyo Skol yari ifite Rayon Sport yari ifite abakinnyi bakomeye. Abantu niba ari ibyo binyobwa, ugasanga uruganda rwinjije, niba ari visibilité y'urwo ruganda Oya, ikeneye kugaragara, Rayon Sport yageze kure. N'ubu barabigotomera, kandi si nabo babigotomera, na twese turabigotomera. Ubu ni ku kigero gito. None se ubu urabigereranya na Rayon Sport yo mu matsinda? Kandi burya ntabwo yari yo yonyine yabigotomeraga, n'abandi bose barabigotomeraga. Ubu nk'ubu Rayon Sport, Skol yazanye akantu ka promotion ko kuvuga ngo abantu ngo bazaherekeza ngo Rayon Sport mu mikino mpuzamahanga. Iyo promotion kuva yaza, abantu babuze aho Bayiherekeza bayiherekeza. itagiyeyo. Rero ikipe izatuma Baherekeza izo itagiyeyo. promotion zijya mu bikorwa. Cyane. Leonida, aho kubaho uri imyaka 1000 uri rya tungo ririnda urugo, waba intare ukwezi kumwe. Ariko nibyo. Pe. Oya, Rayon Sport Oya, nibyo. niyubaka ikipe. Oya, ibyo Rwose, bintu ntibibaho. ndugira inama Skol. Ibyo bintu ntibibaho. Buri imishahara n'abafana Ariko imishahara n'abafana Mu rwego rwa management bayatanga bubatse ikipe mu rwego rwa ikomeye. management ibyo bintu ntibibaho. Management uzabisaziramo ibyo. Management Leonida, ibyo uzabisaziramo mara imyaka 5 uri muri management. Mu rwego rwa management aho kugira ngo ube intare umunsi umwe upfe, waba imbwa imyaka 1000 ariko uriho. Wemera gusuzugurika no guca bugufi buri gihe. Oya, bo None se Leonida, Buri gihe Leonida, ekipe Leonida, yemere ingero z'izo za Simba tuvugana, za Yanga, zakomejwe no kugura abakinnyi. Iyo principe Nta yindi nzira ikipe yakomeramo ku isi ya rurema atari ukugura abakinnyi. Iyo principe Iby'imishahara niba ari ibyo rero, Rayon Sport ijya igura, niyo yagura abakinnyi baringaniye ba hano mu Rwanda, kubahemba si imishahara n'ubu. Ubundi uguze abakinnyi uhemba 800. Ese kuki mutavuga muti ntibagabane? Rayon Sport ivuga iti twebwe turakora ibya recrutement. Rayon Sport Oya, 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 Rayon umuterankunga mukuru wa Rayon ni Leonida, Skol. Leonida, Rayon Sport nishingwa imishahara. Ishinzwe imishahara. Ikubaka, bakayubakira ekipe ikomeye. Ishobora no kutabonekera ku gihe. Ishinzwe imishahara, nta imishahara yajya iboneka se? Yajya iva he? Ufite ikipe nziza, Leonida. Ugiye kumbwira ngo ku Ufite ikipe nziza. Ugiye kumbwira ngo ku kibuga. None se Leonida, ibyo by'imishahara uvuga, reka nkubwize. Leonida, wubatse ikipe yajya mu matsinda mu mwaka umwe. Ugiye kumera Reka nkubaze, Leonida, ni imibare rega urashora, ni investment. Wubatse ikipe igiye mu matsinda, ugaruza angahe? Ariko Ko ibyo utabitekereza. Noneho ikabikora buri mwaka, None se, yikurikiranye, Leonida, yikurikiranye, ufite ikabikora buri gihe. Ariko ntabwo ari ihame ko wubatse ikipe aba ari kuzajya Leonida, ufite umukinnyi. Hanyuma ngaho mbwira. Rayon Sport itsinda ibitego bitatu, muri ibyo bitatu bakangamo bibiri, bakemera kimwe. Rayon Sport itsinze match eshanu, abafana batanga angahe? Uretse nanjye nkubaza akabazo. Yego. Nuyubaka uvuga uti ndinvestije ngo ujye mu matsinda, ntigeyo, uzabaho ko nabyo byashoboka? Urashaka plan B, siyo administration wavugaga se? Siyo management wavugaga? Management, urashaka abaterankunga niba uretse gato, Leonida, niba upfundikanya Ubaka ikipe ko ishaka Ku ikipe. kujya mu matsinda, Ku ikipe. ariko uteganya ko ishobora no kutajyayo. Noneho bimeze gutyo, ni ukuvuga ngo nimba dufite Rayon Sport na APR hano nk'ama ekipa aduhagararira, ni nayo ma ekipa asohokera igihugu. Rayon Sport idakomeye, uwo muterankunga we urumva uburyo yinjiza mu buragabanuka. Hanyuma iki? APR buri gihe nihora ivuga ko yubaka ijya mu matsinda. Ubundi iba yo yaravuyeho. Nkurikije inama mwebwe muri kuyibwira, APR iba yavuyeho. Kuko ihora itanga amafaranga kandi menshi nk'ayo muri kuvuga, ariko ntigere. Ariko rero ntabwo irabigerageza. Ubwo ni ukuvuga ngo oya, none se ko hari ibigerageza ntigere? Izo ekipe zose ni Ubwo zimwe. Ni nkaho wavuga uti: "Rero APR, vaho, genda kare, wahoze utanga amafaranga menshi ntiwajya mu matsinda, vaho genda." Niyo mpamvu nanjye nakubwira ngo ubaka ikipe ushaka kujya mu matsinda, ariko unatekereza ko ishobora kutajyayo. Ese ni nyubaka nshaka kujya mu matsinda nijyeyo, nzakora iki? Aho niho ikibazo kiri. Niho njye nababwiraga nti: rero Rayon Sport na Skol ntibagabana imirimo. Rayon Sport ivuga iti: "Rero twebwe Skol tuzi ko imishahara ikunda kugorana, reka twiyandayandi." Kandi igihe burya Rayon Sport recrutement ntiyanayabura, ahubwo nuko imipira yacu abantu bayishe. Amafaranga ya recrutement ntiyabura muri Rayon Sport, hifashishijwe abanyamuryango, ama fan club yabo n'ibindi bintu bitandukanye, bashobora kubona iyo recrutement, hanyuma imishahara bakayiharira nde? Rwa ruganda. Cyangwa se inama yawe bayumve, bafate bizirike ku mishahara, ariko byo byazaba intambara ikomeye. Bamaze kubibona. Akatsindwa imishahara, akavura umuheto. Ikintu cyitwa umushahara, umuntu recrutement ashobora kuyiguha, ariko agashahara kuzakabona bikaba intambara. Icyo gihe rero niho haturuka n'imbaraga z'abafana ba Rayon. Cyangwa se ukazamukorera ugatahira agashahara. Wubatse ikipe ikomeye itsinda, imishahara wayibona. Abafana ba Rayon bashobora kugurira Rayon umukinnyi babura ayo. Erega none se wagize ngo, reka nguhe nk'urugero, wagize ngo Paris Saint Germain buriya ntiyazanaga amafaranga ishaka kubaka ikipe ikomeye itwara Champions League, ko itari yayitwara se? Ubu se isenyu ushobora kubyubaka nk'uko uri kubyizera? Ariko ntabwo Ay, ibintu ihomba. by'i Burayi ntabwo wabijyanye no muri Afurika. Yahomba se bivugwa? Ntabwo. None se yafatiwe ibihano kangahe? Aha. Oya, hariya biri clair i Burayi. Yewe, icyo Ni ukuvuga ngo niba uhombye urahanwa. Mwebwe ibintu muri kubara ni nk'aho Rayon Sport yagura abakinnyi bikaba automatique ko igomba gutsinda. Iyo ufite ekipe ikomeye uratsinda. Ariko hari n'abandi, nonese abandi baba basinziriye niba? Nyine urahanga mwese, byibuze ufite idakomeye nibwo wazabigeraho. Niyo mpamvu nanjye nakubwira ngo ushyiramo ngo: "Ese nindamuka nsinzwe nzabaho nte?" Naho kuvuga ngo nzubaka ikipe, ibyo byabagaho kuri ba Muvunyi n'abandi rimwe na rimwe bakajya baniba ngo ufite Rayon Sport. Umva ukuntu ngo babyubakaga, bavuga ngo ufite Rayon Sport ngo biragusaba ko kugira Rayon Sport ngo utsinde imikino 10 ikurikiranye. Mbese uzatsinda imikino 10 ikurikiranye, abandi bo bazaba basinziriye? Ariko ntiyayitsinze Ibyo se? nibyo byavagamo None se ubusambo. yatwaye shampiyona ya 2019 Ubusambo se- itayitsinze? None se ntimuyobozi wayo Njyewe yavuze ko yiba? Njyewe singiye gusa. Erega nubwo tuvuga ko ibikombe bya APR ari ibijura, none ibya Rayon Sport nabyo twamaze kuvuga, nabyo ibyinshi ngo byari ibijurano. Ni ukuvuga ngo njye Oya, Nta gikombe na kimwe kizima bemera. Biriya nta fact wamuha. None se we yagumye ku buyobozi? Icyo nemera, ubaka ikipe uteganya ko byose bishoboka. Kuvuga ngo Ariko priorité ibe ko wifuza ikipe gutsinda. ikomeye. Oya, priorité ni ukubaka ikipe ikomeye. Ubundi nicyo kiba cyifuzo, na buriya ni nabyo wenda ba Fideli babaga bubakitse, nuko umuntu yababwiraga wenda wa mugani harimo ibisambo byashakaga kuba byiba. Ariko ntubwire ngo burya ikipe ugejeje kuri salaire ya miliyoni 40 hano mu Rwanda, ntugire ngo uba wumva izaba ari ikipe iciriritse. Ibikomeye wenda bitewe n'uko bagiye bakuzanamo abakinnyi ba nta kigenda, igaciriririka, ariko ubu igitekerezo cyawe kiba ari uko yakomera. Ikanitonda muri recrutement. Ariko ibyo kuvuga ngo nzatsinda gusa, ntubigendere, no gutsindwa biba bizabaho. Niyo mpamvu mu mupira bavuga bati harimo plan eshatu. Ushobora kuba warubatse ikipe ikomeye yarimo abakinnyi bakomeye, ariko ntitsinde. None se ko bakubwira bati ninubaka ikipe umwaka umwe ntiyaba izahuza, aho se hanyuma mwazatangira ngo reka ngo Rayon Sport ngo reka ngo ntirahuze ubwo, kandi niko ibifaranga biri kwigosora bigenda. Icyo gihe niba wapuraninze ko uzajya mu matsinda kandi ikipe itarahuza, uzabaho ute? Ariko nta no kubaka ekipe y'umwaka umwe. Oya, nta kubaka ikipe y'umwaka umwe. Aho noneho turi mu Kuko nubagurira rimwe cyangwa se ukavuga ngo ugiye kugura ngo abataka bane, hari igihe saison ishobora kurangira umwe akagenda. Leonida, ikintu utari kumva, wubatse iyo kipe iri strong, ikomeye, y'amazina azwi, reka ibyo byo guhuza n'ibyo byabaye ifunga ifaso na ba Mugadamu bo wazanye Bavuze batabitondeye. Yusefu bamaze igihe badakina, na ba Ndekwe Felix na ba Karisa Rashidi, iyo ni ikipe uba waterateranyije. Ikipe ikomeye ihita ihuza umukino se? Waguze abakinnyi ba nyabo bafatika, ugashaka umutoza wa nyawe ku gihe Skol yaguhereye ku gitara yaguhaye nyuma aho ngaho, n'umuterankunga uyu muto uzajya kuza muri Rayon Sport nawe uzaba ukosha Rayon Sport, uzamubwira uti: "Ngaba abakinnyi dufite, ngiyi squad yacu, agaciro ifite ni kuri makipe akomeye abaho." Uwo nguwo nawe uzanye make, nitwo tuzajya mu gukavaringa ya mishahara yawe. Ntabwo ari Skol gusa. Abafana Nanone bya bindi ibyo bakubwira abayobozi ba kera se ugira ngo barabeshyaga nyine. Iyo mikino 5 iyo uyitsinze Rayon Sport ni reality. None se abafana amafaranga bavamo Ubigenza mu gute buryo rero? ubu na buriya. Ubigenza ute rero kugira ngo utsinde? Niho hahandi hazamo muri bya bindi byo mu Rwanda, kubera ko ngo mwumva ko ngo gutsinda nibyo migambi yatubwiye ati: "Ese muzumva ko ikipe igomba kubaho ari uko itwaye igikombe?" Leonida, ikipe yose itwaye igikombe iba yibye. Ubu se Atraco yagitwaye yibye? Ye baba we! Yibye iyihe? Yari igisambo, none nicyo gisambo kiruta ibindi bisambo Ku byose buryo byabaye. b'Atraco yibye APR na Rayon. Iyo bakubwiye amateka Ubu ukaba iyo bakubwiye amateka y'ukuntu nyakwigendera bangize yise bakoraga, ye, ceceka iceceke. Leonida, wapfumura ingo ebyiri z'abakire kweri, urwa Rayon n'urwa APR. Bose barangaye. Bapfumuranye. Bose barangaye. Jean Marie Ntagwabira se ntiyari umutoza wa Traco? Ahubwo nayo bashakaga Ari kuyiba. gukorana na Nayo bashakaga kuyiba Ari bikananira. Baribanye, barusha imbaraga. Ndavuge ngo yaribaga, ikiba umuhisi n'umugenzi ndetse are we. Ah, ubwo rero wowe urashaka ikipe ihemba gusa iturize, sawa. Ntacyo igume mu cyiciro cya mbere. Reka tugendere ku gihe. Oya, ndashaka ikipe yiyubaka nk'ishaka gutsinda, ariko nanone itavuga ko ngo izatsinda ngo imikino 10 yikurikiranye. Utsinze 10 yikurikiranye ute? Miliyoni Abandi 100. bazaba basinziriye. Umva Leonida, miliyoni 100 uzaguramo sefu w'10 cyangwa 15. Amakipe aribwa n'ubundi, byanze bikunze sefu azayigerekaho urusyo. Ese namuhaye Ni urugero nguhaye. Namuhaye 3 ko arizo akwiye. Urumva, uguremo umunyamahanga usanzwe w'15,000, ubwo 30 ntizinyereye cyane kuri abo bakinnyi baringaniye. Babiri. Ugire gutya. Hey, ubwo rero Médiateur w'10. None se ugira ngo Rayon Sport yose izanayakoresha muri recrutement, ko hari n'utundi tuntu iba ikeneye no kwishyura? Ariko ubundi uretse kubeshya, turi ku rwego rwo kugura umukinnyi w'100,000 by'amadolari. Waretse se kugura Erega, uw'100 mwebwe nuko ukagura uwa mushaka mirongo nuko itanu. mushaka kunyunyuza ruriya ruganda, ariko nanone hari icyiciro uba uriho, hari icyiciro Ese umupira uba uriho. wacu cyangwa se aya makipe akomeye akazagera kure gute? Agera kure nyine niyo yubaka mu buryo burambye. Oya, nta burambye. Mwebwe murashaka- Leonida, nta burambye bwo abantu hano mu Rwanda twari tumaze imyaka turirimba ngo KCCA, ngo Vipers, ngo zitegurira ngo umupira, ubusa ziri hehe? Zigera he mu matsinda? Leonida, ndakubwiza ukuri. Ariko Iyi Jya ku isoko, Leonida, gura, jya ku Leonida, isoko. Leonida, iyi myanya ya Champions League hano muri Afurika, nta gutinda hari amakipe, buretse mbanze nyakubarire, hari amakipe byibuze agera mu 8 ahora mu matsinda bidahinduka. Cyane. Hakaba n'utundi twanya nka tubiri, dutatu, tune tuba dusigaye mugomba kurwanira muri ibihugu byose byo muri Afurika. Aho niho dushaka natwe kujya byibuze. Ariko ubushobozi bw'amafaranga ntabwo mufite. Njye naguhaye urugero rwa APR, ubu igiye guhindagura yirukane mwigisha. None se tugiye kuyijyamo. Leonida, Izana abakinnyi, Leonida, Leonida, Shaiboub ari munsi ya 30. Urashaka kugera mu matsinda. Abo ba Picho bari munsi ya 30, abo ba Pamu bari munsi ya 30. Ndavuga. Ubu Rega APR APR ibuze 250, 300 yakoresheje. No, aha. Rega kugira amafaranga Leoniza, ushobora kugira amafaranga. Uretse gato. Tujyanemo. Uravuga ko ifite 250, 300 yakoresheje. 300. Ubu noneho ibintu byacu aho bipfapfanira, igiye kuzatesha agaciro ya yandi yakoresheje muri iyi sezi ishize, bose birukane, yongere ikoreshe 400 ngo urashaka kujya mu matsinda. Amafaranga yonyine ntabwo ahagije. Ntiyabirukana bose. Nimara kuyakoresha rero, ikizabaho ba bakinnyi imaze ukwezi iguze, izanye n'umutozo ukibazamo, ba bandi wenda ngo barakomeye, iraje yiteguriye kuba manini, yitsibiriye 3-0, muti irakomeye, bahite bayivaniramo kuri round ya mbere. Ubwo za 400 ntizihiye. Umwaka utaha yongere ngo ushore 600 cyangwa 700 ngo irashaka kujya mu matsinda. Bihore bityo. Mwakubatse ibintu mukamuha muti: "Nibuze duha ibi bintu tugiye kubaka, tubihaye imyaka 5, ku buryo nibuze nyuma y'umwaka wa gatanu tuzaba tujya mu matsinda." Erega n'aya makipe turi kuvuga ntabwo Kandi iyo byubatse gutyo, ukabyubaka wihaye imyaka 5, ujyayo nk'indi myaka 5 wikurikiranye, iyo wabigenje Ntabwo ari ngombwa ngo ekipe igure kuva mu izamu igere kuri 11 n'imbere bose bagure. Ugire n'abenegihugu, Leonida. Ari bake bibuze kuba Basanzwe ufite baringaniye. wongeremo abakinnyi None se bakomeye. ubu izo za Yanga tuvuga 11 bari abanyamahanga? Wapi. Ubundi nka Rayon Sport yo, uko muri kuyivuga, uko muyivuga yanyu, nta nubwo wabona ibiyihagije. None se Yacu y'Abanyarwanda. Oya, ndi kuvuga Rayon Sport mwe mutekereze. Turi kuganiraho. Mwe mutekereze. None se Leonida, reka Ni nkubaze. ukuva mu Reka izamu, nkubaze. ukabura kugeza Oya, oya. Ubu nka APR kurunda bari abanyamahanga bose, ntituvuze wenda nk'abiri n'itanu, reka tuziringanirize aho ngaho. Ayo mafaranga yaguzemo abakinnyi batatu beza beza b'inkorokoro, bakasanga aba Abanyarwanda bari bahari. Bakina. Indi saison ukazagura babiri. Iyo myaka 5 uri kuvuga ntabwo wazakora ikintu gifatika. Cyane cyane. Ah, mwaje rega, mwaje nabumva. Oya. None twavuze ko uri buze kugura kuva mu izamu. Twebwe Fata twumvise amafaranga nabi. Ntabwo ugure abakinnyi. Simvuze ngo Skol igurira Rayon Sport abakinnyi 11. Ntibinaba. None se ibyo byakunda? Nta na ekipe Iyo ibaho mishahara se gutyo. wazayibona? Rayon Sport ugura abakinnyi batatu, nashaka 300,000, Leone, bashyire kuri Kanyarwanda, bashyire ku Banyarwanda ba nyabo. Niba umusaza nka Ruvumbu yaracengaga abantu, niba Ojera wari umaze imyaka hariya muri Uganda afitanye ibibazo n'amakipe adakina, ukabona yakinnye, Yaje ari free agent. What if Leonidas waguze umukinnyi w'80,000, we 100, nanjye ndakabije kuba hano mu Ubwo Rwanda, gura 60, 80, Wiha igihe kingana gute batatu, kujya muri ya matsinda? Iyi myaka 3. Aha aho turi kumwe. Njye icyo nanze nicyo mumbwira ngo gura ba rutimbuzi, nka bya bindi nyine mujya mushuka APR, ngo gura ba rutimbuzi ngo uhite ujya mu matsinda uwo mwaka. Ugiyemo ute ayo matsinda? Ni nko kuva mu rugo rwawe ukajya mu rw'abandi. Ni ibintu biri aho ngaho, nta kintu bisaba cyo gupfa ni ugupfa kugenda nk'ujya hehe mu Urabikorera. isoko, ko ibyo bintu bikorera kandi ukabyubaka. Rayon Sport rero, nk'uko tuyivuga namwe muyivuga, nifatanye na Skol. Nanjye simvuze ngo wenda ngo ni iki ni iki, ariko nanone Skol ntabwo yabishobora yonyine. Nibafatanye bubake Rayon Sport, bihe igihe imyaka 3, kandi bagura abakinnyi, atari bya bindi byo kubagura ugura aba bashize wa mugani wawe, ngabo ba Karisa Rashidi, ngabo ba Sefu. Kandekwe. Bo baratumerera nabi umwe dusohoka. Oya, none se ukuri ni kubi? Urumva mugure ikibazo se, baragura mu Banyarwanda rero, nta bandi. None se baragura abantu Abanyarwanda usanga ari Oya, abo ngabo nyine barahari bagaragara. Oya, barahari bakereho nita, barahari. None se ubu ko Rayon Sport yaguze Bugingo Hakimu, si umwana ugerageza bashobora kubakiraho? Erega izo za Yanga tuvuga, Yanga iba ifite abitwa ba Nixon Kibabage b'abenegihugu, Bamaze igihe ba Mudatiri Yahaya b'abenegihugu basanzwe. Barambyemo ba nta kigenda, ariko ikabubakiraho abakomeye ba Zizike. Batyaza abandi, hey. Icyo nicyo cyo njye. None se ubu reba APR isa iriya ya kera, nibyo Jaberi yababwiye. Aba mwazanye nta naho batandukaniye n'abo twari dufite. Ntacyo baje kongeramo. Uteraguye ngo ba Pamu, uteraguye ba Shayibubu b'abasaza, uteraguye bande ba Picu bari aho ngaho wenda batana aho kugura batatu waguramo umwe wiyongera kuri ba Banyarwanda. Akabarusha bose. None icyo cya Leonidas cy'imyaka wihaye, ejo bundi ukazagura abandi babiri cyangwa umwe, ariko atari umwaka umwe se wahita ujya mu matsinda. Ukagenda ugura aho urwaye, ukagenda Ubu ugura aho nk'uyu urwaye. mwaka nibyo rero ubwo nayo niyo tugiye no guhita twinjiraho. APR n'umutoza, amahitamo uko umutoza ameze ati: ese wamuzanye ryari? Ese wamuhaye umwanya, agira n'umwanya mu kugura abakinnyi? Uragiye umuzaniye abakinnyi ba test b'Abanyakameruni na Marine itakinisha. None se nyine. None se ubwo uwo mutoza nawe uzamushinja? Amatsinda yo, uretse ko mubeshyeye, ayo matsinda nayo yagowe. Abo bantu batakina na muri Marine niba ushaka ko bazakujyana mu matsinda. Nk'ubu APR yiza kuba yaraguze abakinnyi beza muri iyi, wenda babiri, cyangwa muri kukongeramo abakinnyi bari kuzaherwaho bongerwamo n'abandi, bagafasha ikipe nibuze kwiyadaputa kugira ngo bashake kwa kujya mu matsinda k'umwaka utaha. Baba bamaze no kumenyeramo gato. Aho turi kumwe ijana ku Ariko ijana. ubu Cyane. barasabwa guhera hasi kugezamura hose, bagasenya byose ibyo bari bubatse, kuko ntacyo biri. Nta kipe yubakwa mu mwaka umwe. Rayon Sport mu kuyivaho, Leonidas, information yaduhaye ko amafaranga birashoboka ko aziyongera rwose, amahirwe menshi akava kuri miliyoni 60 akaba yazamuka, izo 50 zikiyongeraho. Ariko ubwo n'ikipe zishakamo ubushobozi, kuko ayo mafaranga ntiyakubakira ikipe y'aho ushaka kugera. Reka nkubarire, nubwo wenda n'urwo ruganda nibwo muba muvuga muti turi kurugarukaho, hari 240 z'imishahara za 20 na 20 ya buri kwezi, ayo wayabaze. Hari izi za 110 nababwiye zo kurukita saa 35, hari utundi tuntu bagenda babakabukira natwo utundi tw'iki tuntu tw'imyenda n'iki n'iki, wenda twa senkani, reka tuzigire 400. Abagore bo ntibasaba nk'izindi 200, ubwo si 600 zivuye kwa Skol. Harya nubwo ntari umuvugizi w'uruganda, urumva ubwo muragira ngo bashake izindi miliyoni zirenze 600, ntituzibaze zikaba 600 turi kumwe aha? Murumva ngaho ni mu mbari. None se 600 si byo se twavuze? 300 se uzishyize mu kugura abakinnyi, 240 zikajya mu mishahara. Izindi 60, si 60 ubwo zisigaye. Ariko uri kuyaha ikipe. Uretse gato. Izindi 60 zikajya mu bagore ze n'itegeko ngo wubake ikipe idasanzwe. APR ntibikubwira iti n'ubundi tuzakomeza dukore development. None se yo Ugategura. Iyo ntikeneye kujya muri Champions League nayo None ikitwara se neza. uretse gato. Ariko nayo uretse guhubuka. Champions League izakurayo. iri busohoke izagira Gato. ki? N'amatike muyabare. Hano imbere mu gihugu. Oya, mwese nizajya kwa seko muri Champions League kwa CECAFA. Ni hano mu karere izaharenga se? Wo nibatega. Uzakureyo iki se? Oya, aho ngaho ishobora kujya Ese no gutembera. wubatse ekipe. Leonida, turabara iy'abagabo, turabara timu y'abagabo. Erega iy'abagore ushobora no kwishakira undi muterankunga nayo. Ariko kugeza ubu ni Aho siko. Tuvuga za Imbuto Foundation yaboneka. n'ahandi mu mishinga y'abagore. Ikipe yatwaye igikombe biroroha kunegosiya. Uretse gato Leonida, ndakubwira. Skol kuko niyo yayifashe iyo. 300 nta kibazo, 300 zikubise aho ngaho muri izo recrutement. Uravuze uti izindi miliyoni 200 nzishyize mu mishahara, miliyoni 100 zijye mu bagore, utwo tundi tuvuga ngo two kubanza rero izadushake nk'uko yagiye gushaka ab'imyenda, uko ishaka. Utwo two ku ruhande ntitwayinanira, hari n'abafana. Utwo ngutwo nayo ikatwimenya n'abafana bakatumenya, ariko ufite ikipe ikomeye. Ese ubwo wibuka ko ubundi hajya ngo consommation yo muri kuvuga, consommation iracyari ya yindi? Ubundi abantu basigaye banywa saa 6 kugeza saa 11 kugeza saa 6 z'ijoro, ubwo baracyakonsoma ibyo bakonsomaga? Icyo nacyo mu kirere, ubwo wagira ngo rwo ruracyunguka nk'uko rwungukaga. Cyane utunguka rwagabanya ahubwo. None se waba uri guhomba ukongera? Ubu abandi Nese ko bongereyeho? Oya, uko babigotomeraga urumva ariko bakibigotomera n'amasaha yarabaye Kunyeka make yo ko kugotomera. batekereza kongera ari uko nabo bari kwiyongera. Aha gusa ni inama Leonidas atanze nyine, nazo zirumvikana. Erega nanone uruganda urarusaba, ntabwo natwe ibyo tuvuga bari buterure ibifaranga byose ngo bajugunye. Njye nkunda kureba ku nguni zombi, ariko ku byifuzo byanjye nabona byanakagirira Ariko akamaro Rayon Sport nkurikije ibyo ni uko Skol nkurikije ibyo tuvuze none. yamena banke. Ahubwo ngiye nkurikije ibyo tuvuze none. Nayo ikishimira, Leonida, ikishimira Hariya kuzana navuze 500, 100 ni 600, 100 nibabanze barizane hano kuko tuyivuze umwanya munini. Wa mugabo. Ni nacyo mu kirere, 100 nibabanze barizane hano. Ayo nayo aba hariya. Kuko tuyivuze umwanya munini. Ubu Ntiyabura ubu nabwo rwose. yungukiyemo rwose. None se ubwo ntubyumva nyine? Ese None se urumva? ntiyungutse kubera Rayon? Wayivuga gute Twari atari buruvuga Rayon? se aha? Ruraturiye, ruraturiye, nta kundi, ruraturiye. Hanyuma ubwo APR yo nayo twayikomojeho gake. Ubwo nayo icyo itekereza no kwiyubaka umwaka utaha. Ireba se iragumana na Thierry Froger? Ariko mu bigaragara cyane rwose, tugendeye ku by'ubuyobozi bwagiye bugaragaza mu marenga no mu byo abafana bagiye bifuza, biragaragara ko uyu mwigisha wa Leonidas rwose yikundira cyane, avuga ati ni umuhanga, nutamwemera sinzi ibyo aba arimo abasutagira. Ariko rwose mu bigaragara abafana kuba bataramwishimiye, ukabona harimo utuntu two kuba nawe ubuyobozi, administration, hari ukuntu harimo akantu. Ubwo bishoboka ko APR iri butekereze ko itandukana nawe, ariko na Leonidas ari ko ibijyana n'abakinnyi nabo izatandukana nabo. Ntabwo bitinze ngo mu kwezi kwa gatandatu shampiyona ikirangira barahita batangaza undi mwigisha mushya. Nta gutegereza. Uyu mwigisha rero ni imfura, yariyakiriye, arabizi ko bazamwirukana, ariko ari yanda agashaka intsinzi. Ari babigisha bavuga ati ariko n'ubundi wayisiga nta gikombe nyihaye. Kayihingukira. Ikagitsindwa cyane, ariko ni umunyamwuga, baravuga ati rero nibashaka bazanyirukane, Professional. ndayisigira igikombe isigara irwana nacyo, hanyuma nabo abantu bajye babisekerera ku ruhando mpuzamahanga bavuga bati ngiyi kipe yirukanye umutoza watwaye igikombe. Kandi noneho nimba ari n'umutoza utaratakaza umukino muri shampiyona, nawe ni record yaba anakoze yanamugirira akamaro ahandi hose yakwerekeza. Twebwe icyo tuzakora ni gusigara duha urw'amenyo. Uzi ko bizageraho Record record yo mu Rwanda kuba ngo watwaye shampiyona udatsinzwe, hanze bazageraho bayisuzugura, bavuga bati se ko bikorwa n'ikipe imwe, kandi igahita ko bihoraho n'ubundi, kandi uwo mutoza wabikoze n'ubundi ntahati? Reka izageraho isuzugura iyi record yo kuba ngo ikipe ngo watwaye shampiyona idatsinzwe. Witwa Ben Musa we twaramuze ati se uratekereza iki ku gakontaro gashya bashobora kuguha n'iki n'iki? Arega agatuza ati birashoboka se hari uwakora ku mutoza watwaye igikombe? Umutoza umaze gutwara igikombe murumva hari uwamukoraho? Ubona yareze agatuza rwose, yabukereye, yarikokereje. Mu gitondo bati yewe mutaperi yatandukanye na Ben Musa. APR yo rwose ibyo nta kikanga, igikombe se kitwara ute? Ntabwo byonyine gihagije. Ubwo rero Leonida, birajyana n'ibyo wavugaga. Ubu nayo ishobora kuba igiye gufata abakinnyi hafi ya bose ikagenda yirukana, cyane cyane abanyamahanga, cyane ko nabo abaguzwe. Aha sinzayirenganya. Njyewe ariko kwirukana abo bakinnyi ntibihagije. Iyo birukanaga n'ibisambo byababagurishije. Ari nacyo umuntu yagarukagaho, amafaranga yonyine ntabwo ahagije, kuko ushobora kuyashora ukayashora nabi. Hari abantu nabo muri aka kanya bakabaye biroposha ko bahemukiye ikipe ya APR. Abayiguriye. Abayiguriye abakinnyi kandi barazwi, ariko nanone ikibabaje ni Ahubwo uko abakinnyi bazirukanwa, ntutungurwa ari bo bagarutse kongera bya bisambo kuyigura. bikongera bikayigurira abandi. Ubwo nyine ni kwa gusezererwa Aho muri ntacyo Champions ntacyo League. uba ukemuye. Kandi ibisambo uzabibwirwa n'iki? Uzabibwirwa n'uko mu kwezi kwa gatanu shampiyona iri kugenda irangira, izatangira kuranga abakinnyi APR igiye kugura, ukajya ukabona koko baraje, ba bakinnyi yavugaga ukabona koko baraje. Ariko amahirwe natwe nicyo tubereyeho, abo bakinnyi nk'aba ngaba turi kuvuga ba APR. Nanone nubwo mvuga nti APR abantu bayihemukiye b'ibisambo, nanjye hari igihe ngeraho nkavuga ntawa wa mugani wa mwana ukosa. Nawe wakwirira. Urumva, kuko aba bakinnyi bose bajyaga kuza tugatangatanga, ngenda byibukaho nabaga naratangatangaga. Uti Shayibobu murabe. APR muratabare, muratabare, dore mu gisambo kigiye kuyiba, ukabona wa mukinnyi koko baramuzanye nka Shayibubu. Keretse niba ari ukubeshya, recrutement ari gukoresha muri APR ari iya Kiyovu, aho nabyumva. Ntawe yari akwiye. Amafaranga ari kurya akaba ari ayo Kiyovu yishyuye kugira ngo akinire APR. Sinzi niba muri kumwe. Noya, nabyumvise muri Ikamutanga. Muri wa mwenda yari irimo. Muri wa mwenda yari irimo, Shayibubu akaba ari gukinira ku yo yariye ya Kiyovu. Abaye ayafite Aya yombi. APR ntayo. N'aya Aya APR APR arimo. Ntayo bamuhaye, n'abaye ayafite akaba yarariye na APR. Umuntu wamubazaniye mwakagombye kuba n'umuntu amuvuga muti: "Ngwino tugukubite inkoni gusa, nta kindi." Aba ba Pamu. Ni uko nyine. Bari abadani wavuye i Burundi Dani mu makipe yakabirije. Dani we wamuzanye najya no kumurega mu rukiko rwa Afurika y'Uburasirazuba. Harya umuntu ubaho najya no kumurega mu Ruriya rukiko. ushyiramo ikirego iyo byananiranye hano, wajuriye wageze ahantu hose. Uriya najya kumurega muri ruriya rukiko. Ese urabona atari umuntu? Hari igihe rero babeshyira Ubwo uwazanye Pamu we wamushyira? Hari abo najya mburiraho mbashyira nyine, none se wawe ukagira Ugatuza ukarekera iyo. None se Leonida, reka nkubaze, uyirebye y'uyu munsi wasigarana abahe banyamahanga? Uyirebye? Aba yirimo uyu munsi. Ubiringaniza ukavuga uti iyi yibuza muri ya gahunda yo kwiyubaka imyaka 5, babanze babyakire bavuge bati ntabwo APR n'umwaka utaha nabwo ishobora kutazajya mu matsinda. Kubera ko abataka babuze, napfa gusigarana Mbawoma. Njyewe n'uriya munyezamu ntabwo namusigarana, sinkuriye. Ye. Uti umunyezamu? Ntabwo Pavelh Ndzila yasigara mu ikipe ya APR. Umunyezamu naramunenze kuri Gasogi, nagende. None se burya byose biba bibarwa? Ubu bara ko hari igihe muzagera n'amapenaliti agakenerwa, uriya munyezamu mwabonye ku mapenaliti hari icyo amara? Kuri Musanze ariko yayikuyemo. Iyi ni imwe, hari igihe ziriya na Jean Pierre yazikuragamo. None se ubundi umbwira ko Jean Pierre atandukaniye na Pavelh? Aya Pavelh ni umuhanga rero neza. Ahaha. Kuri derby niwamubonye se save yakoze? Hari igihe nyine rega na Jean Pierre se ntiyakoraga save ugira ngo? Nta tandukaniro hagati ya Pavelh Ndzila na Mu banyamahanga bose wasigarana? Ni Mbawoma, kuko abataka barabuze. Burya ntugire ngo hari igihe wapfa wamwirukana ugasanga nanone n'iki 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 waburiye, wapfa kumusigarana ukareba, ntawamenya. Yebuze ukazana undi. Ukazana undi. Oya, icyo cy'umwataka ko APR ntabwo ifite ubushobozi bwo kugura, ntabwo iri buzane uw'ibihumbi 100, 150. Ariko ba Pamu ni nk'abakwitonda, ni nk'aba Shayibubu? Shayibubu arashaje, Shayibubu nagenda, yari yakivu arahagije. Kandi ayitsindira. Afite ibitego birenga bine. Ayitsindira se? Tayiba we ntayitsindira, ugira ngo Ruboneka we ntayitsindira? Abo ba Kategeya n'abo urwego rwa APR. Bakategeya n'abo hirya ngiyo ariko rero nyine bya bindi Ariko se by'Abanyarwanda. Kuvuga Mukura muri abo bagura, hari uwo muri Mukura ujya unahura na APR? Icyo mvuga, Kategeya muri bya bindi bya Kanyarwanda nta kundi. Erega icyo wigeze gukomozaho nanjye nemeranye, nka APR yo biranoroshye cyane cyane cyane, ariko utwo dukinnyi tw'utunyarwanda ishobora no kutwibonera, ikanatuvana no mu Ntare, nk'ijya no kwanduranya no muri za Mukura na za Kiyovu. Kugenda iza guteza Ikajya ibazamura, yizamuriye yo ubwayo. Uzi ko APR ishobora gufata nk'abakinnyi batanu bo mu Ntare, ikaza kongeramo n'aba wenda n'abandi ikagura abanyamahanga batanu ba nyabo koko, ba nyabo, ukibaza niba ari APR bikakuyobera. Inafite n'Abanyarwanda beza b'abahanga ndetse. Irabafite, irabafite. Ndetse défense si Abanyarwanda, muri médiane ntibafitemo, attaque ntibafitemo, kandi bakina neza. Irabafite, Benshi irabafite. cyane. Yo abakinnyi batanu barayihagije b'abanyamahanga bazima, ariko niyo niyo wavuga uti: "Se ubundi APR nk'500,000 wenda bya nyabyo bikoresheje ntiyabonamo abakinnyi b'abanyamahanga baze?" Ndavuga by'amadolari, ariko by'amadolari ntiyabona abanyamahanga bazima baza bakayifasha. Yababona. Ariko batarukiritishije igisambo. Ubwo baba ari nabyo baheraho byo kwamagana abo barokirita bayibeshye umwaka ushize, ariko amahirwe Na menshi biriya byo wabona kwizera. wabona aribo bazongera bakagaruka. Na biriya byo kwizera ngo ba Basiraso, ba Basiraso nabo umupira warabasize, ushobora kuba warabasize, nta bushobozi bagifite bwo kumenya. None se ubundi Abasi Raso uzi situation arimo? Yego. Ushobora gusanga atunzwe n'urwagwa muri, wenda si ibyo mvuze, ariko ari umuntu muri karitsiye wibereye aho ngaho utagera no ku kibuga. Yarambwiye ngo afite ngo Afite umurimo. Ngo afite ngo j'ai un petit business, yihese y'urwagwa y'iki wa mugani wawe. Aha. Hanyuma n'ibyo ngibyo, dusimbukire rero muri shampiyona y'icyiciro cya mbere. Ubwo iyi na APR na Rayon nazo ziri gutegura ibindi, tuzabigarukaho rwose mu minsi iri imbere, tugendeye no kuba zizaba zinuganurwa n'ibindi byinshi. Ishyaka n'umurava ngo ayimama ndaraye, ayimama ndaraye, ngo ayimama.